amakuru yawe ni mazima witwa nde meme imana tojene tugusanze hano hantu nandi bo ndahatembera bambiye ko ari ahantu hafite amateka ariko sinzi ngo amateka hafite nayaye wadusobanurira ha amateka ahantu hafite ikintu nabasobanuriraho ni kimwe eh aha ngaha uko bahise ku mugabo w'intonga urabona uwo mugabo yaravuye filaza gakoma eh yikoreye ibitebo hari mu gihe cy'ambere aha ubwo si ibitebo bya bindi nk'ibi by'iki gihe umwe biti bitukuru mbega eh imwe bahahiramo ndamo nabishyiramo inyanya eh ubwo noneho yarazamutse ageze hano yicara hano kwa rino buye eh aryicayeho ubwo none kugira ngo asavemo ntago yavuye muri muzima epfiri yareka turebe ukuntu hane ariko nawe ibaze uturutse aha ngaha kugira ngo uzatogwa kugenda wibaraza mu ntongo kugira ngo uzagire mu gitabo mu gitebo kugira ngo uzagire hepfo hariya ubwo wazava muri muzima nturi kureba ahantu uri kujya reka data wagonga igiti utakigonga wagonga ibuye ntiwamenye ugomba wava muri muzima koko ntago bishoboka ntago byabaho rero iyo mpamvu bahise bahita ku mugabo w'intonga yahavuye arukapfuye twe twaraho ruguru kwahe turagiye n'ihene uwo mugabo iryo zina niryo ryiwe cyangwa ni izina rye ntago turizi natwe abanyenkinda ntago turizi twahise tuhita iryo zina kubera hano hari ku mugabo w'intonga ku mugabo w'intonga ya ntonga twacyagitewe hano ubundi bahita inkinda muri inkinda ya mbere ubwo se hari nko mu kiyege hashize igihe mbese nawe ibaze rino shyamba ryari rikiri ritoya ntibajya batura menya niyo wamucumbikira bumwiriyeho baza atabyemera kare rero yari yatuye agiye kunywa itabi yumvaga wenda akanyota k'itabi kamwisha itabi ryari riri mu gitebo agiye kurebamo umwe n'umutwe w'abagiye nuko ni wa mwakunyine n'igitebo cyari kirimo inyanya nta kintu cyari kirimo yari yikoreye ibitebo yaragiye yarabishoye nyine kandi nka kwa kuntu nyine ntawe ujya ubabona no mu mujyi bayo bagenda babyikoreye agenda acuruza agiye nko mu isoko nk'ahandi cyangwa nk'umuhamaga cyagora uture nkugurire ubwo nyine ukabasha wagishaka ukamugurira noneho mwebwe ibyo ni izina mwahise niryo zina twahise nk'abantu tuhaturiye niryo zina twahise tuhise ubundi bahita muri inkinda ya mbere muri inkinda ya mbere niyo mateka aba muri inkinda ya mbere se cyangwa hari n'ayandi ayo nayo muri inkinda gusa nayo muri nkinda niyo yabaye hano kwa rino shyamba niyo bateka mwese mu by'umuvuka neza niyo twahaha n'umwana uvutse ababizi ko ababizi ati kare ku mugabo w'intonga niyo wagira harakurindwa igihe ukavuga ati ko ndimo ndaterera ufite nk'igare n'urugero arakavuga ati ndimo ndajya ku gisagara ati tuzamuke ndashaka kungeza ku mugabo w'intonga wowe utahazi avuga ati nshaka kungeza ko ari shyamba ryo hejuru ubwo duhita tukubwira ati ni ku mugabo w'intonga ubuse nk'umwana ahita agusobanuza ati kuki mwahise ku mugabo w'intonga cyangwa utabizi ntumubwire impamvu zahise ku mugabo w'intonga agahita amenya ibyo ari byo n'undi wese baza niyo yavuye i Kigali atahazi uriya mwana azi uko hitwa hano uzi uko hitwa ngwino tubwire Hand
100 heels kabisa.